hari umugabo wakoraga muri resitora kandi uwo mugabo rwose kigaragara cyo yarasheshe akanguhe cyangwa se yarashaje cyane. Gusa yakoze muri iyo resitora imyaka myinshi ndetse ahakora rwose bigaragara ko amafaranga bamuhembaga yari make cyane. Dore ko bamuhembaga amafaranga atarenze 20,000 ku kwezi. Kandi ibyo 20,000 yahembwaga ku kwezi yari afite abana 5 kandi abo bana 5 bose yagomba kuba yabarihira amashuri. Dore ko bitewe n'ayo mafaranga kandi yahembwaga rwose abana be bigaga muri 9 dore ko batigaga nk'abandi. Gusa umugabo rwose yakoraga uko ashoboye ndetse agakora amanywa n'ijoro kugira ngo basi arebe ko yabona amafaranga menshi kugira ngo abashe kuba yatunga umuryango we. Gusa yari afite umugore ndetse umugore we yari afite ikibazo yabanaga n'ubumuga ntabwo yabashaga kuba yava mu nzu. Dore ko umugabo yagendaga akajya mu kazi ndetse yava mu kazi yaba yananiwe ntihite ko ananiwe akabasha kuba yakita ku mugore we akamufurira, yamara kumufurira akamukarabya akongera akamuryamisha dore ko umugore we yari pararize atabashaga kuba yava mu gitanda. Uwo mugabo yakoze ako kazi ndetse agakora igihe kirekire cyagaragara cyo yarababaye ndetse yarashavuye cyane. Dore ko uburyo bwose yakoreshaga kugira ngo abone amafaranga yabonaga ntabwo yari akwiranye n'ibintu rwose yagombaga kuba yakora ayo mafaranga. Dore ko ku kwezi yahembwaga 20,000 ku manywa akongera agakora nijoro nabwo akongera bakamuha ibindi 20,000 yose twayateranyiriza hamwe akababaye 40,000. Gusa abana be 5 bose siko bigaga dore ko 3 muri bari bo bigaga naho abandi 2 rwose nabo bari bakiri bato cyane. Kandi rwose umwana we mukuru yari afite ntabwo yararengeje mu wa 4 segonderi dore ko umwana yigaga mu wa 4 segonderi nabwo yigaga muri 12 ntabwo yigeze yiga mu bigo bya leta cyangwa se ibigo bihenze. Dore ko ubushobozi yari afite ntabwo bwabimwemereraga. Gusa umugabo muri resitora yakoreragamo amasuku rimwe yaragiye ndetse mu gihe yari ari kwandurura ibintu abantu bamaze kuriraho yaragiye asanga umwana w'inzererezi umwana wo ku muhanda hicaye. Gusa mu gusanga umwana yicaye ku meza ndetse iyo meza abakiriya niyo bari bamaze kuba bariraho. Yasanze wa mwana rwose ari gutoragura ibiryo abakiriya basigaje ari kubirya dore ko icyagaragaraga cy'uwo mwana yarashonje cyane ndetse afite inzara nyinshi. Wa musaza yarabirebye ndetse biramubabaza cyane agira agahinda kenshi. Gusa mu kugira agahinda kenshi njye natekereje ko ntacyo yabikora dore ko rwose amafaranga yahembwaga atamwemereraga kugira uwundi muntu wese yitaho. Ariko nyamara wa musaza ntabwo yigeze abyitaho dore ko yagiye ndetse asubira mu gikoni ajya kuzana ibiryo byiza. Mu kuzana ibiryo byiza yarabizanye ndetse abiha wa mwana, mu kubiha wa mwana arishima cyane. Dore ko wa mwana yanezerewe ndetse aranezerwa byishimo biramurenga cyane rwose. Gusa wa mwana yamukumara kurya arashimiye wa musaza ndetse aramubwira turakoze cyane. Wa musaza aramugije aramureba araseka cyane ati mwana wanjye ntacyo nkoze rwose kandi nta n'igihombo ngize dore ko hano nkora mu biryo kuba naguha rwose ibiryo rimwe ntabwo byagatumye nshimira. Ati hoya rwose papa we niko byumva wumva ko bitarenze gusa njye birarenze pe kuko urandamiye inzara yarayinyishe ndetse yarigiye kuba nyine numvaga nta buzima nsigaje. Atese mwana mutoya kubera iki rwose uvuga ko nta buzima wari usigaje kandi mbona uri umwana wambaye neza ndetse nyine ukeye bitagaragara ko rwose aturuka mu muryango w'abakene. Hoya rwose ntabwo ari uko nturuka mu muryango ukize cyangwa wuhenge nta babyeyi ngira ndetse ndinzererezi yo ku muhanda, ahubwo ni nuko gerageza nkambara neza nkiyambika utwenda twiza ngakora kugira ngo mbone amafaranga basi nkambara neza. Ati nose mwana wanjye ni gute wambara neza kandi ushonje? Ati nyine mama mbere yuko apfa yajyaga ambwira ngo basi ugerageza uko ushoboye buri muntu wese ntakubone ngakubone mezera cyangwa akubone mu bukene. Ujye ugerageza basi uyoberanye buri muntu wese akubone kumeze neza. Ati yego rwose mwana wanjye ibyo bintu nabyo nibyo ariko rwose nabwo ntabwo nashigikira pe kuba umeze gutya inzara iri kukwica ndetse umeze nabi kandi kigaragara cyo wambaye imyenda myiza. Ati papa njye mbona ntacyo bintwaye gusa nyine mwakoze kungaburira cyari gitumye rwose ngaruka kwara kugira ngo ngushimire. Sa rwose mwana urakoze kandi rwose gushima ni umuco mwiza kuko indashima ntikongerwe. No kuba mwana yahise kagenda gusa mu kugenda wa mwana ntabwo yigeze abyibagirwa bwo yahise kagaruka kajya bigira akamenyero dore ko buri saa sita rwose yazaga kurira aho ngaho. Gusa wa musaza uko yakoraga nawe yakomezaga amugaburira ndetse akumva ko ntacyo byari bitwaye dore ko nta nicyo byari bimutwaye. Gusa rimwe wa musaza yaje kongera aregera wa mwana ndetse arongera aramuganiriza dore ko umwana yitwaga Dodiye. Atese Dodiye ni ukubera iki rwose uhora uza hano saa sita ntahandi hantu ufite warira? Ati hoya rwose papa nakomeje kubikubwira kuva kera njye ntahandi hantu rwose mfite narira dore ko nari nagize umugisha nyine ni nk'Imana yari yamfunguriye agasoko ndetse ako gasoko natekereje ko ari mwebwe. Niyo mpamvu rwose buri saa sita mwajyaga mubona nza ndetse nkaza kurira ahangaha nari numvishe rwose ko nabagiriyeho umugisha. Gusa nyine nimba mwumva bimaze kuba byabarambira nta kibazo rwose nagenda ndetse nkava ahangaha. Ati hoya nta kibazo rwose Dodiye nta mpamvu yo kuba wagenda ndetse uva ahangaha kuko nabikubwiye kuva kera rwose njye ntabwo bimbangamiye kuba waza ndetse ukazajya urira hano, ahubwo dore ko na shift ya nijoro nyikora
rero ndumva ntacyo bitwaye ndetse nta nicyo bintwaye wowe uza buri gihe rwose uriri hano, ntacyo bitwaye uza saa sita ndetse na nimugoroba. Gusa noneho utawujya uza urire mu gikoni kuko rwose boss ntabwo yabikunda kuzajya ubona wicaye mu bakiriya kandi utari kwishyura. Ati rwose papa nta kibazo rwose zageza ndetse ndire mwaho ngaho ntacyo bintwaye. Ati sawa rwose Dodi. Ati se Dodi nongere nkubaze ikindi kibazo. Ari rwose nta kibazo papa, urabyemerewe kuba wambaza rwose. None se mwana wanjye ni kubera icyo unyita papa wawe kandi ubizi neza ko ntakubyaye kandi kubizi ko nyine nta nubwo tuziranye bihambaye uretse kuba duhurira hano kuri restaurant nkaguha ibiryo ukarya ndetse ukigendera. None se nabura kukwita papa wanjye gute mu gihe rwose wambyaye ntamuzi ndetse ntabashije no kuba namumenya, kandi rwose umuntu unyitaho ndetse ukampa ibiryo ni wowe wenyine pe, muri iyi si niwe mba muntu unyitayeho ndetse umfitiye impuhwe. Niyo mpamvu rero kukwita papa ntacyo biba bintwaye, mba mbona kuko ufitiye umumaro mwinshi cyane. Kereka nimba mubona wenda kubita papa bibabangamiye wenda nkazajya mbihindura nkareba ukundi nazajya mbita. Ati oya rwose Dodi ntugire ikibazo, njye ntabwo bimbangamiye ndetse nta nicyo bintwaye. Gusa nyine wowe uza kurya ndetse rwose ntacyo bintwaye, nta nicyo nyine ntacyo bimbangamiyeho. Sa rwose papa murakoze kandi kuba munyemereye ko nzajya mbita ababyeyi. Nuko wa mwana Dodi yahise kagenda ndetse ava aho ngaho. Gusa Dodi yabigize akamenyero ndetse akazajya ahora aza kurira aho ngaho kenshi cyane. Gusa boss yaje kuza ndetse mu kuza asanga Dodi ari mu gikoni ndetse yicaranye na wa mugabo w'umusaza bari gusangira. Gusa boss yarebye wa mugabo ndetse aramurakarira cyane. Ati se muzehe uba wumva nta soni ufite? Ni gute ufata abana b'inzererezi rwose ukabazana muri iyi restaurant yanjye bakaza ngo baze kuba bariramo hano? Ese abuze ikindi kintu wakora? Akazi kanjye ubu ugiye kuzajya ugenda ukice ndetse ukice nabi ngo nukubera abana ndetse n'inzererezi zo ku muhanda uri kwitaho. Gusa muzehe yahise akamusubiza ndetse amusubiza n'ijwi rituje cyane. Ati se boss uyu mwana rwose ntacyo atwaye ndetse nta nicyo yishe pe, ndakeka ntarigeze mpomba cyangwa nkora akazi nabi rwose kubera ko rwose uyu mwana aranga ndetse turi gusangira. Rero ndumva nta mpamvu yo kuba bamwita inzererezi yo ku muhanda cyangwa se umubwire nabi rwose mu rwego nk'urwo ngurwo rukabije. Boss rwose mureke kuba mwarengera pe ndetse muri gukabya. Ndabyumva ndetse ndabyemera cyane. Uyu mwana rwose turirugana ndetse dukunda kuba turi hano kenshi turi kumwe, kandi kuva kera rwose suko byahoze nabaga ndi njyenyine. Ariko boss kuba rwose turi kumwe ndetse tuhicara tugasangira ntacyo bibangamye pe, ndetse nta nubwo bituma rwose uhomba. Rero ndumva nta mpamvu yo kuba wamurakara ndetse uvuge nabi gutyo boss, ndabona bitakubereye, mugerageze rwose mu bihindure. Ariko ziko nta soni ugira musaza, kuba uri mukuru ndetse unduta ntibivuze ko rwose wampagarara hejuru ndetse ukambwira amafuti nk'ayo ngayo. Ngiye kuba nakwirukana niho uzamenya agaciro k'akazi rwose ufite, kandi ndakwirukana ku manywa ndetse na nimugoroba kuko namaze kumenya ko amashift yawe yose ukora rwose nta na rimwe rwose aya mashift yawe ujya yakora neza bitewe nuko rwose uyu mwana baba muri kumwe ndetse muzererana. Namenye ko hari n'igihe mujya ku muhanda ndetse mukajyana guhaha. Yego rwose boss turajyana rimwe n'imwe akantwaza ibintu mu gihe mvuye kubihaha kuko abari ku muhanda ndetse nta n'icyo ari gukora. Abari ku muhanda ndetse nta n'icyo ari gukora uzabishima neza ari uko amaze kuba yakwiba rwose ndetse anyibiye rwose restaurant yanjye yose akayikokoza. Rero ndakwirukanye ndetse uva aha ngaho ngende ntumviko nyine ndakwirukanye pe, ntabwo nkigukeneye. Ariko boss ko bizi neza ko kano kazi rwose nagashatse ndetse ngakeneye, mwambabare ndetse mukareka kuba mwanyirukana kuko muri kubona ni munyirukana bari abana banjye batanu bazabaho gute? Ese muri kubona umugore wanjye uba muri paralyse ndetse utajya uva mu nzu azabaho gute? Mwangiriye impuhwe ndetse basi mukanyumva mukareka kuba mwanyirukana. Muze ibyo ngibyo rero wagakwiye kuba warabimenye kera ndetse ukabimenya neza ntubashe kuba wakurura abana bose ubonye w'inzererezi zose uzizana muri restaurant yanjye. Hano se nko kubiruza ari icyapa cya ruferi na kiranga ndetse gitangaza ko dufasha abana b'imbabare ndetse basonje. Oya boss rwose nta cyapa gihari, gusa nta mpamvu rwose yo kuba mwavuga nabi ndetse mubwira umwana nabi. Nta kibazo rwose niba munyirukanye nabyumvishe ndetse nabimenye, reka ngende ndetse mva aha ngaha pe. Gusa nyine umwami mukorera azabahembe. Umva mbese ngo umwami dukorera azaduhembe, maze aho bipfa bikabera bibi byose mwiriyambaza Imana yanyu ngo imwaye. Sibyo ni ibiki? Mva imbere ndetse ugende rwose, singukeneye rwose, genda ndakwirukanye. Nuko muzehe baramwirukanye ndetse ahita akajyana na Dodi. Gusa mu kugenda umuzehe yagiye arira ndetse amarira bigaragara ko ari mu maso. Gusa bitewe nuko yari ari kumwe na Dodi, kandi Dodi rwose yari umwana yagerageje uko ashoboye rwose arabimuhisha. Gusa bageze hanze muzehe yatangiye kuba yaganira na Dodi. Ati se papa ko mbona bakwirukanye mu kazi kawe kubera njyewe rwose mumbabarire, gusa nanjye ntabwo nari nabiteganyije ndetse sinanizi ko rwose babasha kuba bakwirukana direct mu buryo nk'ubu ngubu rwose. Rwose mwana wanjye Dodi nta kibazo ndetse nta nicyo bitwaye, gusa nyine biragoye kubyakira ndetse ndi kwibaza uburyo umubyeyi wanjye agiye kuba yabaho ndetse n'abana banjye. Ati nyine mumbabarire rwose musaza, sinari nabimenye. Ati none final unyise umusaza se Dodi kubera ko nta kazi ngifite? Oya no kubera kuri ya boss wawe yakomeje kubivuga cyane nanjye binjya mu matwi.
gusa simba nifuza kukwita musaza rwose nawe urabizi pe, ahubwo nyine birambabaje ndetse binteye agahinda kenshi cyane. Gusa nyine sinzi ubuse kuko mugiye kuba mwabaho gute. Dodiye ntugire ikibazo rwose, kubaho ni ukw'Imana ndetse n'umushake ni ubw'Imana. Uko waje hariya ndetse ukabasha kuba wabona uburyo uzajya urya mu buryo utizeye ndetse utaruzi neza, niko nanjye Imana izacira inzira nkongera nkabona akazi mu buryo ntazi ndetse ntizeye neza. Nta kibazo rwose, genda gusa nyine nta kundi, birababaje papa, gusa mwihangane, usa nzongera kukubona gute. Dodiye ntugire ikibazo rwose, kidahura burya ngo ni imisozi. Gusa abantu b'Imana uko twahuye tutabizi niko tuzongera tugahura ndetse tugahura tutabizi. Okay sa rwose nta kibazo, genda ndetse rwose ubwo tuzongera tubonane, gusa sinzi uburyo ngiye kuba nabaho. Haya Dodiye ntugire ikibazo rwose, uzabaho kandi uzabaho neza pe. Urabizi sinjye nari ngize ubuzima bwawe, kandi rwose barizongera kugirira neza, ubona undi muntu rwose ukwitaho pe, ntugire ikibazo. Rwose papa ubwo tuzongera duhura Imana nibishaka. Nuko byagenze Dodiye yahise katandukana na muzehe, ndetse muzehe arataha dore ko yaramaze kuba yabura akazi ke. Gusa rwose muzehe mu gushika mu rugo yarashitse ndetse abana baganiriza ibyamubayeho ndetse ababwira ko yabuze akazi ke. Gusa umwe mu bana be ndetse w'imfura ntabwo yigeze abikunda dore ko yatonganyije so cyane, yamwumvisha ko nta kintu amaze ndetse ko nta n'umumaro afite. Ati papa w'icyuzi ni ukutubyara ndetse ukabyaragura gusa, ubuse kuzi neza ko wabyaye abana batanu kuko uri kubona turi nyine tuzabaho dute papa? Mbwira ko abana bazarihirwa n'iki amashuri, nyine tugiye kubaho duhangayitse, tugiye kongera tugire stress nyinshi papa, kubera icyo wadukora bino bintu rwose papa, please ugerageza basi bwari mwubeseriye. Ati what Sam uvuze gute ngo ngerageza mbeseriye? None se papa uri kubona bino bintu rwose hari ubuseriye birimo, kwifata ndetse ukagenda ngo wafashije umuntu ndetse bakabasha kuba bakwirukana mu kazi. Ubuse uri kubona bino bintu nyine tuzabaho dute? Nicyo ndi kwibaza. None se mwana wanjye ubundi ntarabona akazi ntimwabagaho? Twabaga ariko basi byibura ubwo wari umaze kuba wabona akazi, ubuzima twari tubayemo bupfa kuruta bwapfaga kuba bwiza mu gake. Rero mwana wanjye ntugire ikibazo, Imana yampaye akazi izongera impa kandi rwose nzabaho neza, ndetse namwe muzabaho neza rwose mwana wanjye. Rero nta mpamvu yo kuba watuma nk'ugutuka ndetse nkakuvuma mwana wanjye umbwira amagambo mabi, please rekeraho. Ndetse Sam uceceka, ibyo birahagije kuko natangiye kumva ko utangiye kurengera. Kandi Sam kuba unganye gutyo sibyo biguha uburenganzira ndetse sibyo biguha imbaraga zo kuvugira hejuru muri ubwo buryo, ko nureba ndetse ukagenzura neza urasanga ibyo bintu byose nta mumaro, kwivumbura, kwikakaza, kwigira umuntu urenze mwana wanjye wa pepe, byose byo bigaragaza ko wakuze rwose. Ugerageza ucishe make kuko buno ubuzima no bubamo wishira hejuru mwana wa, hari byinshi bizaza ndetse biguhananture biguture hasi, kandi uko kugwa hasi kwawe rwose nyine bizaba bibi cyane kuko uzagwa ubudahagaruka. Niyo mpamvu rero mwana wanjye please, nta mpamvu yo kwikakaza ngo wigire umuntu wadanje wumve ko uri umuntu urenze. Gerageza rwose ushire baro hasi, sibyo mwana wanjye? Sa rwose papa nyine umbabare nari ndengereye, nanjye singewe ni kamere yari inteye bitewe nuko nari ntangiye gutekereza uburyo tuzabaho, uburyo ubuza akazi kawe mu bintu bitumvikana. Oya rwose mwana wanjye nta mpamvu. Ubu ngubu ndi kwibaza ahubwo umwana watumye banyirukana uburyo agiye kuba yabaho ndetse byancanze. Ese ahubwo mwanyemereye basi nkazajya kumureba ndetse tukazajya dusangira buno gusa waba uri hano mu rugo, wenda dufite ibintu tuzajya mu murima duhinga, wenda nawe yaza akaba umwana mu rugo akajya adufasha. Sa rwose papa ntacyo bitwaye rwose nimba ari kubishaka kuko wa mugani wawe, dore ko n'ubundi twabayeho mbere utarabona akazi, ubwo nyine Imana izongera ica inzira twongere tubeho. Nuko papa Sam muzehe yaragiye ndetse asubira ku muhanda, gusa mu kujya ku muhanda dore ko yaragiye kureba ko yabona Dodiye maze akamuzana mu rugo bakabana. Gusa yaramushatse inzira zose ndetse aramubura, dore ko Dodiye yari yamaze kuba yagendera, yari amaze kumenya neza ko rwose muri uwo mujyi nta maramuko ndetse nta migire ndetse nta n'imibereho akibafite muri uwo mujyi. Rero byabaye ngombwa ko Dodiye agenda ndetse yivira aho ngaho rwose. Muzehe yaramushatse ndetse ata umutwe pe, dore ko yamubuze. Muzehe yaratashye, gusa mu gutaha yatashye ababaye cyane, dore ko inshuti ye yakadasohoka umwana rwose amufashaga ndetse bari bamaze kuba babishuti cyane, yari amaze kuba yamubura. Gusa hari umugabo w'umukire waje ndetse aza muri ya quartier Dodiye yabagamo. Gusa mukuze yaje abaririza umwana witwa Dodiye ndetse mu kumubaza abantu bose bamubwira ko yavuye muri ako gace atakihaba. Gusa baje kumuha adresse ndetse bamuha ahantu Dodiye rwose yari atuye. Gusa uwo mugabo mu isura y'abantu bose baramubonye ndetse baramwibwira dore ko yasaga na Dodiye cyane. Yaragiye ndetse bamwereka ahantu Dodiye yabaga, dore ko Dodiye ahantu yarasigaye aba hari habi cyane. Umugabo mu kwashika kubiswe n'inkuba ndetse biramubabaza cyane. Ati Dodiye bita amakuru yawe? Ati ni meza, gusa ndi kubona ntari kubamenya, ndi kubona ari ubwa mbere mubabonye mu maso yanjye. Ati yego rwose mwana wanjye ni ubwa mbere umbonye ndetse nta n'ubwo uzi, gusa kuri iyi nshuro ndashaka ngo unyumve ndetse unyumve neza cyane, ntiwikakaze ndetse unyumve pe, kuko ubuzima ndi kubona urimo ntabwo ari bwiza ndetse ntibushimishije. Ati nyine ntabwo bushimishije gusa buranyuze pe.
rwose mwana wanjye wikiyemera ntabwo bukunyuze, kuko ikigaragara cyo ntiwaba muri aya mabati atobaguritse gutya nurangiza ku myaka yawe 15 ngo uvuge ngo birakunyuze pe. Hoya ntabwo bikunyuze. Ati rwose ntabwo binyuze niko kuri, gusa sinabihinduraho iki, nabikoraho iki nyine, mba ntekereza ko ari igeno rwose ndetse ko ariko Imana yabishatse. Rwose Dodiye nta Mana igishaka ko umuntu abaho nabi, aho ngaho rwose wakishe ndetse abumwe n'utujyane tuvangaha. Nuko Dodiye base bamutwara ndetse bamujyana mu modoka nziza, dore ko bamujyanye muri etaje irenze cyane. Gusa Dodiye akimara gushika muri iyo etaje yahamaze icyumweru kimwe. Gusa mu kuhamara icyumweru rwose Dodiye yaratunguwe cyane, dore ko baje kumubwira ko ari papa wiwe, ndetse amubaza ibibazo byinshi, amubaza n'impamvu rwose yamusize. Ati Dodiye ntabwo nigeze ngusiga rwose, ahubwo reka nkubwire ukuntu byagenze. Mama wawe namuteye inda, atari kumaze kumutera inda nk'abandi bagabo bose nyine waramujugunye ndetse uramusiga urigendera. Ati Dodiye ntabwo ari uko nguko rwose bimeze, mama wawe ntabwo namusize ndetse ngo nigendere, ahubwo rwose Dodiye mama wawe yazaga aha nyine yarankoreraga njyewe. Ati bishatse kuvuga ko none ufite n'undi mugore? Ati no, ntabwo rwose mfite undi mugore, ahubwo yankoreraga ndi umusore ndetse mu kunkorera agahita akataha nyine, yamara gukora agataha akava mu rugo nyine. Gusa icyo yakoraga yaratekaga ndetse agakora amasuku akanamfurira, yamara gufura rwose akitahira. Kuba mwaryamana ndetse ukamutera inda byaje kugenda bite, byahuriranye bite? Ase Dodiye ko numva amagambo ufite ndetse n'ibitekerezo ufite bitangana n'imyaka ufite. Ati ngo rwose ntibyangana n'imyaka mfite, kuko nanjye ibibazo nahuye nabyo rwose ndetse no ku myaka mfite ntibihura. Nahuye n'ibibazo by'abantu bakuru kandi nkiri umwana, niyo mpamvu na mind yanjye rwose yagutse ndetse ikaba nini. Yo Dodiye mwana wanjye rwose mbabare, byo sinabigambiriye, gusa wumve ko rwose mama wawe namushatse ndetse ndamubura. Ati nyine komeza undangirize ndetse sinigeze nkumva neza byagenze biti. Ati nyine Dodiye mama wawe naje kumushaka ndetse kumushaka ndamubura, kuko namaze kumutera inda tumaze kuryamana, kuko nawe nyine ndumva ufite mind y'abantu bakuru, abantu bahorana buri munsi ari igihe kigera ndetse bagakora amakosa bakabana nyine bakaryamana. Ati nubwo byaje kugenda bite, nyine mama naje kumusiga ndetse njya muri Amerika, dore ko ntari namenye ko namuteye inda. Gusa mu kujya muri Amerika nari nagiye mu butumwa bw'akazi ndetse nzi ko ndi bugaruke, mara y'imyaka hafi igera muri 7. Rero mu kugaruka mbajije amakuru mama wawe neza ndamubura. Gusa amahirwe naje kugira nyine, hari uje kumbwira stories, dore ko n'undi mugore babanaga, uwo mugore babanaga rwose ari rimwe na rimwe bajyaga bazana ndetse akamufasha imirimo. Niwe naje kureba rero, ambwira amakuru yawe yose, ambwira ko yaje gutwita ndetse aza kubyara umwana mwita Dodi. Nibwo buryo rero najemo ndetse nza kugushaka. Gusa rwose Dodiye mwana wanjye wumve ko rwose ntari nk'aba bagabo batera inda ndetse bakazihakana. Rwose nta ruhari nigeze mbigiramo, ndetse kuba mama wawe nyine yaragiye agapfa, wihangane rwose pe, nanjye sinabikunze. Gusa wenda ikizima ndetse kirenze nuko yishumbushe ndetse agasiga umwana. Gusa rwose Dodiye mwana wanjye nta ruhari nigeze mbigiramo, habaye kutamenya sinigeze mbimenya rwose. None se basi ujya kugenda mama ntiwigeze unamusezera? Oya Dodiye ntabwo namusezeye, kuko n'ababyeyi banjye rwose ntabwo nigeze mbasezera, kuko nagiye ku kazi nzi ko ndi bugaruke mu rugo, bahita ko bambwira ko hari inama iri jansi, kandi rwose akazi mfite ntabwo kanyemerera rwose kuba nahakanira abayobozi pe. Bita ko birangira rwose ugenda uherayo. Ati yego rwose mwana wanjye Dodiye nuko byagenze, gusa rwose mbabara ndetse nta n'uruhare nigeze mbigiramo. Gusa hari imitungo nagiye ngura nyine ndetse nkayigura, ino mfite amaresitora menshi agenda akodeshwa, nyine nuko nguko byagiye bigenda pe. Ati yesa rwose nta kibazo, ubwo numva ariko nkuko byagenze reka mbyakire. Rwose mwana wanjye ubwo wabagaho gute, ndagufashaga nyine ubuzima bwawe nibwo shaka kuba wanamenya ubu ngubu rwose pe. Nyine byari ibibazo, nabayeho nabi pe, sinakubwira ngo nabayeho neza, kuko nawe urabona kuntu usa n'ukuntu ugaragara, sindi umwana wabayeho neza pe. Yego rwose Dodiye biragaragara rwose umwana wanjye wabayeho nabi, gusa nizere ko basi utaba warigeze ungura urumogi cyangwa mwitabi cyangwa wiyandurije mu twana two ku muhanda mugiye mwirirwa muryamana. Oya rwose iryo kosa ntaryo nari gukora, kuko rwose nubwo nari n'umwana wo ku muhanda nari nzi icyo nshaka ndetse nzi ko nzakigeraho, dore ko nakoraga cyane nubwo byangaga nyine, kuko rero nyine iriya nzu wabonye mbamo nubwo yari yarashwanyutse amabati, ariko ninjye nayishyuriraga ku kwezi. Ati yo gusa yishyuraga ngahe Dodiye? Nyine nayishyuraga 30,000. Ati he ubwo se ayo mafaranga wayakuragahe? Terura nyine imizigo, ngasiga inkweto z'abakiriye bakampa amafaranga, nyine nkanakora mu ngo zimwe na zimwe, nkajya kubashakira bakantuma mu makara, bamwe nkabafurira, nyine n'ubwo nkuko mbikora. Basi suriga ariko mugabo waretse basi ukareka guteta, ndiga amafaranga nari kuyarihirirwa nande cyangwa nari gukura nyine nari kwiguti n'imyenda kuyibona ni ikibazo, ngo none ndababona uburyo ndibuze kuba najya ku ishuri byaranze pe. Ntabwo nagarukiye mu 3 primaire, gusa wenda amahirwe ifite nuko nzi gusoma ndetse no kwandika,
ariko ibindi rwose ntabirenze. Shayi hangane dodiye mwana wanjye, se basi ngusaba akantu kamwe, ubwo nakahise basi wajya unyita papa wawe. Mugabo ko byagorana se, oya dodiye please yumva rwose basi mfasha unyita papa wawe, kuko nyine nabikunda kubona uri kunyita papa wawe. Okay sa nta kibazo rwose, gusa nyine kukwita papa nawe utari papa urumva ni ikibazo pe. Oya dodiye nta kibazo kibirimo rwose, ujye unyita papa wawe kandi ndabizi nta nubwo bibangamye, wowe nyine gerageza basi ujye unyita papa wawe sibyo? Okay fine, ntarebe rwose nzajya kwita papa, gusa nyine ujye uzajya wumva binjabutse ujye wihangana pe. Okay nta kibazo rwose nzajya nihangana. None se dodiye mwana wanjye wabagaho guti, waryaga guti? Hari umugabo w'umusaza wari umushuti wanjye, yakoraga ku karesitora kari yari hanze nyine. Ati hanze hese nyine, ati hahandi nyine bakurangiye, hahandi bakurangiye ndetse bakubwira ahantu usigaye mba. Ati uwo mugabo w'umusaza se byagenze biti? Yakoraga muri resitora ndetse ihenze cyane. Umwe araza ndetse asanga ndi gutoragura rwose ibiryo bataye hasi. Arangije aramfata nyine aranyicaza ampa ibiryo byiza, nyine turamenyana ndetse mubwira ubuzima mbayemo, tugenda tumenyerana rimwe na rimwe. Nyine byaje kurangira njye nawe bibaye nkaho nyine abaye papa wanjye, dore ko ariwe wangaburiraga akanjyana mu gikoni. Bose arabimenya aramwirukana, gusa wowe sinzi ubuzima abayemo, gusa icyo nzi cyo nuko nawe yari afite umugore uri pararize, ndetse uwo mugore niwe wamwitagaho ndetse akita no ku bana be. Gusa uko byasa kose nyine muze yashobora kuba abayeho ubuzima bubi nubwo ntazi rwose ahantu atuye. Ati what? Ati nose dodiye wanyemerera basi tukazagenda ndetse tukajya gusura uwo musaza, ko numva rwose yagufashije kandi nkaba numva story ye rwose ishobora kuba yararangiye nabi. Nta kibazo rwose, nimba ubishaka uzaze nzahakwereka ndetse tuhajyane. Nuko dodiye yaje kujyana ndetse ajyana na se rwose, baragenda bajya kureba muzehe. Gusa mu gushika kwa muzehe basanze muzehe rwose asigaye aba mu buzima bubi cyane, dore ko yari amaze kuba yabura akazi kandi rwose n'umugore yari pararize. Rero byari bigoye ndetse no kubaho kwabo byari ibibazo, kwari ugupfundikanya imitwe rwose. Gusa se wa dodiye yaramurebye ndetse nawe impuhwe ziramwica cyane, amuganirira ubuzima bwe ndetse amubwira ukuntu abayeho. Gusa se wa dodiye yaseka amubaza ati se pasi umugore wawe waba warigeze umuvuza ndetse kugira ngo urebe ko hari icyakunda? Ati oya rwose ntabwo nigeze muvuza kuko sinari no kubitekereza, dore ko amafaranga nari nifite yari ari kwita ku bana twari twabyaranye. Ati se ni gute yabyaye ari pararize? Ati no ntabwo rwose umugore wanjye yigeze aba pararize kuva yavuka, ahubwo nyine ukuntu byagenze umwana we wa nyuma niwe yabayeho pararize. Yaramubyaye gusa akimara kumubyara nyine umwana we yaje ari muzima, gusa nyine ni ziriya ngaruka byamusigiye ndetse yakomeje kuba yaba pararize. Yo okay nta kibazo, nose basi wamumpa nkamujyana kwa muganga tukareba ko basi bamuvura? Ati oya rwose mugabo wikivuna kuko amafaranga bambwiye nyine ni menshi pe, ni menshi. Ati oya ikibazo cy'amafaranga cyo ntukigire ikibazo, ahubwo wenyemera ndetse umpurushya umugore wawe rwose mujyane ndetse njye kumuvuza. Ati sa rwose nta kibazo, niba mubyemeye ndetse mwumva ntacyo bibatwaye mwamutwara ndetse mukareba ibyo ari byo. Ko papa dode yaje gufata umugore wa muzehe ndetse aramujyana ajya kumuvuza muri Amerika, dore ko rwose indwara yararwaye ya pararize yagombaga kuba yakira, ahubwo bitewe n'ubushobozi muzehe yari afite ntabwo byamwemereraga kuba yamujyana kwa muganga cyangwa se ngo amuvuze. Nuko papa dode ariko yaramujyanye ndetse amujyana muri Amerika baramuvuza ndetse bamuvura neza cyane, agaruka ari mutaraga ndetse rwose pararize yose yarashize. Gusa papa dode yaje kongera kubaza ndetse abaza muzehe ati se muzehe nyine nshimye ko nagufashije ndetse umugore wawe rwose nkaba namuvuza, ahubwo se nyine kubaho kwawe bimeze bite? Bambwiye ko wakoraga muri resitora, gusa nyiri iyo resitora aza kukwirukana. Ese twajyana ndetse ukajya kunyereka kuri iyo resitora basi nkareba ko nakongera nkagusabiramo akazi? Ati oya rwose mugabo wikivuna ndetse wirushya, ese ubundi kuba kiri kunkorera bino bintu byose sinabimenye ndetse sindi no kubisobanukirwa, ko rwose ukuntu uri kunyitangira wagira ngo turavukana cyangwa dufite icyo duhuriyeho. Oya rwose mugabo ntabwo dufite icyo duhuriyeho, gusa uriya mwana rwose wafashije nyine uriya dodiye n'umwana wanjye ndetse nasize nteye nyine inda ndigendera njya muri Amerika, sinabimenya nyine ni inkuru ndende. Gusa ikizima kirimo ndetse wakumva nuko ntigeze ngira uruhare rwose kuba nateranye inda ngo ndetse musige, kuko icyo narabigizemo uruhare ubu ngubu simbaje ndetse rwose ngo nze kureba dodiye. Cyangwa rwose mugabo ibyo birumvikana ntari mpamvu yo kubitindaho. Gusa nyine nimba ushaka ko nkujyana ahantu nakoraga tugende, gusa nyine bosi waho yanyirukanye ambwira nabi cyane rwose pe, sinzi ko byabasha kuba byashoboka ndetse sinzi ko yampa akazi kuko yambwiye nabi ndetse yarantutse cyane. Ibaza umuntu utarigeze yubaha ndetse ngo yubahe ko basi nshaje. Ati oya rwose muzehe ibyo ntukabitindeho kuko bireze cyane,
abantu nta kintu bakitaho ndetse ntibakita ku bantu umuntu uko ari bakuru cyangwa bashaje, bapfa kwivugira ibyo bashaka. Niyo mpamvu gusa utagakwiye kuba wabitindaho. Nuko muzehe yaragiye ndetse ajyana na Dodi gusa mu gushika kuri ya restaurant ndetse ihenze isa neza, papa Dodi yaratunguwe cyane. Atutambwira ko muri iyi restaurant rwose ariho bakwirukanye. Ati yego rwose boss waho ariho wanyirukanye ndetse anyirukana mbwira nabi. Ati simbyumva rwose kuko iyi restaurant rwose nayo nyine ni yanjye gusa no kumugabo urimo nyine nkodeshereza, kandi rwose nabonye amezi yararangiye. Nuko Dodi yarije gusa mu kwinjira muri ya restaurant, nyiri restaurant yahise katungurwa cyane ndetse aravuga ati wow, ati Manzi warongeye ugaruka se mu Rwanda? Ati yego rwose naragarutse gusa icyari kinzanye nta kindi, narenje kugira ngo nyine ngwe priave y'icyumweru kimwe kugira ngo uzaba washatse ahandi rwose ukorera, kuko iyi restaurant ndayikeneye nanjye nshaka kuba nayikoreramo. Atari ko rwose Manzi ntabwo wabikora kuko urabizi neza hano hantu tunabona abakiriya ndetse niho watuma rwose mbaho. Ibyo ngibyo rero wakabaye warabimenye mbere yuko yirukana muzehe, ukamenya ko nawe nta handi hantu yari afite yabasha kuba yakura amafaranga ndetse ku buzima bwe bwose bwari bushingiye kuri iyi restaurant. Ariko icyo wakoze rwose nawe urakizi, waramwirukanye ndetse umwirukana nabi cyane. Uramwirukana ndetse wari uzi neza ko hari umwana ndetse atunze, gusa nyine uramwirukana bitewe nuko ngo uwo mwana wabonaga rwose azakwiba. Ese n'icyo ari kwiba hano mbona kirimo kirenze ko mbona ibintu byose birimo bisanzwe nta byadanje. Rero uriya mwana n'uwanjye uriya nyine wabwiraga nabi ndetse wabwigirishwaga ibintu byose ushaka, uriya n'umwana wanjye ndetse n'uyu muzehe wamureraga niwe ugiye kuba wakorera muri iyi restaurant. Gusa we ntabwo rwose ntabwo nakugumiza muri restaurant yanjye kuko twese turakora kugira ngo duheshe abandi akazi ndetse nabo bashe kuba babaho. Rero wakugira ngo uheshe umusaza akazi abwo waramusuzuguye ndetse uramwubahuka cyane. Rero ndakwinginze nyine kino cyumweru nikivamo uzavemo ndetse uve muri iyi restaurant. Ahubwo niba ushaka uzambwira ibintu byose biri mu mikugurire uvemo ugenda ugiye burundu. Ariko sundi niki nzakugurira kirimo cyawe uretse ko ubwo nyine ibyo byawe bizaba byashize nuko ndabizi neza amasani ndetse n'ibintu byose bikorerwa mwahangaha urabizi waje byose ubisanga rero uzavamo. Muze iyi restaurant ndayiguhaye, ahubwo tuzagera tugende ndetse tujye gusinya kuri banki dukonfirme ndetse tujye muri leta rwose ko ibintu byose ugiye gukanya ndetse kubihawe. Wewe rwose mugabo subwo nuko iki rwose byatuma nyine n'ibiki byatuma ukora ibyo bintu byose. Muze ineza wangiriye kuba wakita ku mwana wanjye sinzi icyo nakwitura kuko umwana wanjye yabwiye amateka yawe ndetse ambwira ko bakwirukanye muri iyi restaurant kubera we. Rero muzehe ntugire ikibazo, iyi restaurant ndayiguhaye ndetse uzakora utunganirwe ndetse n'amafaranga y'igishoro rwose ndibuze kuba nayaguha, kandi warakoze kuba wakita ku mwana wanjye rwose. Nuko muzehe bahise kuba muha ya restaurant ndetse umugore we rwose dore ko bari baramaze kuba bamuvuza agenda ndetse amera neza umugore we cyane. Gusa nyiri restaurant we wayikoragamo baramwirukanye bitewe nuko nawe rwose yari yirukanye muzehe ndetse amwihenuraho cyane. Inkuru yacu nahangaha irangiriye rwose, nkwibutsa kuzajya ugira neza kuko ineza ntabwo igora rwose pe. Ineza ahantu hose irakora ndetse rwose ikintu wakoze cyiza iteka kiba kizakugarukira. Kwibutsa gukora subscribe utarayikora kuri YouTube channel kugira ngo ugikomeza gukurikirana inkuru z'urukundo ndetse n'ibindi biganiro byose binyura kuri iyi channel. Imana ibaho umugisha, ndabakunda cyane.